Ufite bamwe mu muryango wawe bafite uburwayi bwa diyabete, bivuze ngo nawe ushobora kuzibasirwa n'ubwo burwayi mu myaka iri imbere umaze gukura. Bityo hari ikizami ukwiriye gutangira gukoresha nonaha ukiri mutoya, kugira ngo bizakurinde kuba watungurwa n'ubwo burwayi utarabwiteguye. Hémoglobine glyquée cyangwa se HbA1c ni ikizami kikwereka uburyo isukari yawe ihagaze ku mpuzandengo y'amezi 3, cyangwa se moyenne y'isukari yawe mu mezi 3 ashize. Ibyo bizakwereka niba uri mu gice kiri normal utararwara, niba uri mu ba prédiabétique benda kurwara, cyangwa se bikwereke niba warageze mu barwayi, kuko umudiyabetike umwe muri batatu aba agendana indwara ya diyabete kandi atabizi. Ipimishe hémoglobine glyquée kugira ngo umenye aho uhagaze. Menya byinshi ku bigendanye no kwirinda diyabete ndetse n'ibipimo ukwiriye gufata kugira ngo usobanukirwe byimbitse ku burwayi bwa diyabete. Ikiganiro kirambuye wagisanga kuri channel yacu ya Nutri Medi Plus kuri YouTube, kugira ngo umenye byinshi kuri diyabete ndetse n'ubuzima muri rusange.